Madamu rero, ikintu nashaka kubabwira, kakazi bampamagaye. Imana ishimwe. Bampamagaye, ngiye kukajyaho. So niyo mpamvu rero mbatumije nyine ngo mbaze mbaganirize, nawe nyine ushaka ukuntu ntegurira imyenda. Ubu nzagenda ejo. Ubwo rero najya nkubwire ko abana mugiye kubasigarana. Nzasigarana neza ahubwo. Ugomba kubitaho, ugakomeza ukabaha uburere bwiza. Nazaza mu nsanga umwana wanjye yarararutse yabaye. Sheri, ni ukuri ngusezeranyije ko abana bawe uzasanga bameze neza. Ni ukuri. Okay. Bana banjye rero namwe murumva ibyo nende kubwira mama wanyu. Muri iyi minsi sindi kumwe namwe. Nubwo ntari kumwe namwe bitavuze ko ntazajya amenya amakuru yanyu, azajya amamagara, namwe nimukenera kumumagara mumvugishe, urumva? Muzitware neza, mwubahe mama wanyu, urumva? Atari bya bintu byo kuvuga ngo wagiye gukina umupira, ngo mama wawe ngo araguhamagara arakubuze, abuze uwatuma. Anje niho ugira akaguru kamunani. Yarata papa simba nagiye gusenga. Gusenga? Oya ntacyo, uri mukuru we nawe uzajya umureba, ni we mukuru. Dodo kuntu bishona nabiryana inzara. Kuno kubera ari babiri gusa, ntugaruka no kuzara ukuntu dushyira mu ndi wa gatatu. Nibyo ra. Se tuzabyara umuhungu n'umukobwa. Reka muzabyega. Okay. Bakuremere. Ubona igihe cyanjye cyo gutaha kigeze. Bakurambere. Ibyo mwana ageze naje kubikora. Wa mwana mwambwiye ko nzasigira umurage. Yamuzanye nza kumuha umurage. Akana we rero menye ko njye wakureze. Igihe abakurambere bampereye kirageze, ngiye gutaha. None impano yanjye zana ibiganza byawe, ngiye kwisiga mu biganza byawe, izakumurikira aho uzajya hose. Ese wakubyaye nyoko yakoraga akazungu akaba mu bazungu, ahura na so amutwitenda yawe. Ndabona ibirenge bye bigiye kukujyana nimara gutabaruka. Ndabona ari bugufi bigiye gutabaruka, bigiye kugera aha ngaha aze kukujyana nimara gutabaruka. Ugomba kuzatunganya ibintu byose. Hariya agahungu katoroshye. Anje, urabona ko umaze gukura, ikigero ugezemo umaze kuba inkumi, uzajya ugerageza icyo wumva utumva neza ubaze mama wawe. Ntukajye uzerera muri ziriya ngo n'abari abakobwa bakubwira n'ibintu batanazi neza, uzajya uza wegere mama wawe aguha ubusobanuro bw'ikibazo umubajije, ntuzajye umutinya. Muzajye kandi muganira, mwubahane, mukundane nk'abantu bava inda imwe, sibyo? Ikindi nanone mukajya mwicishanya imirimo, umwe ngo sinzi ngo kujya kuvoma, uwundi mukwepe, koza ibyombo, mwese muri abana hano muri babiri kandi mugomba gufatanya, sibyo? Mama wanyu icyo azajya akenera ndizera ko tuzatuvugana kenshi gashoboka, nta kintu muzamuburana. Nzajya nza muri bamuha akaruhuko kabe gato kabe kanini, ariko nzagerageza nze mbarebe tuganire, rimwe na rimwe tunanatembere tugiye kureba nuko bimeze hanze, tunarye n'akakaburusheti namenyereje. Ugenda nawe ndi kubona ushaka kuzamara igihe kinini. Mbega nawe kweri humura, kumva uri kubivuga nk'igihe kirekire. Ajya humura ntabwo nanjye nzabakumbura ku buryo namara igihe kinini, si ubwo njye nakwemera umukoresha ko yatuma kuvuga nkagira ubwoba. Aya humura. Ndabona ko agiye kuzagukorera ibi bintu, ariko kurambere muzaba muri kumwe, uzaba umwanya uhereye kuri so. Kubera ko bazajya bamuguteza. Numara kumuhumanya ntazongera kumenya ibikorerwa aho ngaho. Na kariya gahungu ugomba kukagendera. Ugomba kubika iyo mpano kure. Kandi ugomba kuzajya wiherera ahantu ukambara ibingibi kugira ngo abakurambere babone uko bakorana nawe. Niwirangaraho rero bizaba bikurangiranye, dore njyewe ibyanjye ndabirekuye ndabiguhaye. Abakurambere bakurambere bakurambere bakurambere, ibyo mwantegetse ndabirangije, umurage wanjye urarangiye. Mana wo mu ijuru, ndagushimiye, ndaguhimbaje, ngushimiye kugira neza kwawe, ngushimiye imbabazi zawe n'urukundo rwawe. Ndagushimiye kuba wandindanye n'ibyanjye n'abanjye, ukandinda nta kiguzi mba natanze. Iteka ibyo ndabigushimiye, iteka wari imbere yawe. Ndakwinginze ngo nshyireho uburinzi bwawe, ndakwinginze ngo amaso adakwiriye kumbona ntakambone, amatwi adakwiriye kunyumva ntakanyumve. Aya ni wowe nanegeze dutayini. Ndakwinginze ngo nshyireho uburinzi bwawe, ndakwinginze ngo nushyire uburinzi ku muryango wanjye. Nanze imitego y'umwanzi Satani mu izina rya Yesu. Uwiteka ibyo ari byo byose Satani yagambirira ku buzima bwabo ndabiburizamo mu izina rya Yesu. Ibitero ibyo ari byo byose by'umwanzi Satani ndabyanze mu izina rya Yesu. Uwiteka ngwino wiyerekane ku buzima bwanjye, nzenze neza mu izina rya Yesu Kristo. Do amaze gukura. Ariko utanyikira ihene wa muhungu. Ibi ni ikira. Ariko ubundi usigaye kangana n'ikimasa do. Umaze gukura sha, umaze kusiga urwana n'ihene. Usibye n'ihene njyewe n'ibiro 200 nabyikorera. Ariko umaze kubara iki ku buryo usigaye. Ariko uyu muhungu usigaye umuha iki koko? Ukuntu yiyemera. Umaze kubyimba. Ariko amajerekani abiri arayaterura. Nibyo se. Arayanzanira. Mwuzuza ikigega. Tara pompaje hariya ndebe noneho nimba ayo majerekani koko uyaterura. Pompaje nk'eshanu. Na 500. Gira vuba vuba maze ndebe ko ntagaburira ubusa. Gira vuba vuba. Rwose jyewe. Nuko muri kumfeka nawe nanjye gutera pompaje. Ntibimunaniye se? Ntibimunaniye mureba. Ntuzongere kumbwira ngo umuneza gutera pompaje ntabwo ari impano ye. Ngaho nawe mubwira nawe ibyo akora noneho ndebe. Ngaho. Wewe kuyu nguyu pompaje zimunaniye. Urakora iki? Mabiki biki se? Wakina kadenesi. Mama ntabwo tutakina tukabana. Ariko shaka aba bantu rwose barasetsa. Ibyo gusa nzabakumbura pe. Ndamuna n'akaraga. Numva wa muhungu. Bakaraga disi. Oya bino birahagije. Imyaka ye bimwemera agira. Aya birahagije ibyo ngibyo. Yewe reka njyewe mbe ngiye ubwo ngubwo turasubira mu kanya nsanga. Ndaguherekeza ngiye rwose atazajyana n'umuntu nakumenyera. Ariko umuhungu ntazanyibuza. Ntacyo ngwino tugende. Mutwiriye. Ni imfura yanjye ubwo turaje mu kanya. Bagende turebe aba batwiriye. Mufatire. Mama kuri kuniha. Anje mwana wanjye ndumva ameze nabi. Mama yanjye si uko ndabigenza. Anje mwana wanjye ndi mu marembera. Kwirirwa wivuna ntabwo wanshobora. Mwana wanjye ntabwo wanshobora. Mwese mama uri kubabara. Urabizi ko mfite maze iminsi ndwaye indwara y'umutima. Ubizi mwana wa ariko ndumva noneho ndi kugenda ngera kure. Ndi kugenda ngera kure ndi kubyumva. Ariko mwana wanjye yanje hari ikintu nshaka kukubwira. Nta kibazo. Ni ukuri umunsi uzaba wasigaye natashye natabarutse. Mama ibyo gupfa ntabirimo. Uzamenye urugo, uzamenye kubona na musaza wawe neza. Ikindi kandi mbona ibintu byose ubifata nk'ibiri aho ngaho. Uzamenye ubwenge. Nta kibazo mama. Uzamenye ubwenge ujye wubaha abantu bose ariko ntuzajye uhubuka. Sibyo? Ariko Nepo yagiye. Simbizi. Nepo ndamushaka. Wampamagariye Nepo. Nepo yari ari hafi se. Ayiwe mpamagarira ze. Byagenze ute? Mama ararwaye kandi twabuze amafaranga yo kujya kugura ibirungo. Iki? Nshaka amazi yo kunywa. Nshaka amazi. Nshaka amazi yo kunywa. Anje. Kanze yaza. Kari agatenge nasize hari ujya ukambara. Akahese mama. Agatenge nasize hari. Ayiwe, agatenge karimo ibara ry'umukara ujya ukambara. Ayiwe, niyo mana ngusigiye. Mama uvuga ko nkugiye. Mfatira mu mugongo. Ariko nshaka amazi we. Nuko yagiye kuyazana. Ayiwe, ze kuri finale. Muzansezerere. Ariko ubundi nakuracyari. Muzansezerere kuri papa wanyu mubwira ngo ariko yaragukundaga. Ngo nubwo agiye atabashije kugusezera. Ayiwe. Ayiwe. Nepo. Ariko yaragukundaga. Nepo. Ati. Ati. Kuko wambaye ukirukanga basi ukajya harapfa kuri farumasi ukazana ibinini. Ndabigura iki? Amafaranga nayo urumva ari kujya kuri. Wacha. Uretse. Mama. Wiki. Mama. Mama. Wacha. Mama. Murekure murekure. Mama. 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 Oye, agapfuye wakigoryi urabona yapfa wowe. Ntabwo yapfa. Mama. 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 Ma. Mama. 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 Mama ntabwo yapfa yewe. Mama. Nepo. Siko mbona utishimye. Mwebwe burya murishimye. Si twabuze n'iki kwishima. Buriya iyo ubonye waramutse, ukaba wabonye icyo kurya, mwana wanjye uza kwishimira Imana, unishimye. Si byo Anje? Ese umwana ko mbona asigaye ari nkuko ni mama wawe wabuze se? Tugerageze wishime birabibaho. Nanjye ejo napfa. Ariko nanjye ntabwo ndi kurira vuba. Ntacyo ubwo wenda cyakubabaje ntibukimenye, nimba ari n'icyo ushaka naragerageza mukugurire wishime, sibyo? None se ko twicaye aha ngaha nyine tubwira ibyo tukubwira. Rero ikintu nashaka kubabwira, murabizi ko ari mushiki wawe uzi mukuru wowe. Iki mushiki wanjye? Ndamuzi. Ndamuzi. Ubwo urabizi ko nyine nyirakuru yarapfuye, aho mu buzima butari bwiza, kugira ngo rero mbamenyeshe ko numva yaza tukabana nk'umuryango. Azajya afashe koza ibyombo, amfashe guteka, aho yinjiye atazajya. Nibyo rata. Ariko ntimukajye mubwira. Ntabwo ndi nyine. Imyanzuro ni iyanyu. Ubwo rero nagira ngo mbibamenyeshe nyine. Nk'umuryango. Nabyumvise. Nk'umuryango mugomba kubana. Ukundi wagiye akagukinira. Mwihorere. Mwihorere. Mushiki wanjye shinga amenyo muri majari. Nepo uvuze ngo ziba. Si umuvandimwe wawe se? Anje mwihorere. Nyine nabikundiye nitwa Jessica, nibwo nyigera nyine muri aka gace mwaritse nyine niba bishoboka tukibera inshuti. Ibera inshuti ariko bwa mbere kubona. None se hari ikibazo nyine ngiye ndashaka abantu twazirira ubucuti nyine tukajya tunaganira. Niyo n'indi nshuti mfite inaha ngaha nyine ndumva byaba ari byiza turamutse tubaye inshuti. Twe nta kibazo. Nese mwanyibwiye niba njye nitwa Kasi. Nanjye nitwa Tesi. Njye nitwa Gatesi. So nitwa neza koko uko wajya muri impanga Kasi, Gatesi, Tesi, ndumva mbyishimiye. None se mwaretse nkabasaba akantu kamwe? Nta kibazo. Mwaretse tukajya duhurira aha ngaha nyine buri munsi. Tuhahurira? Tuzaza tuhaza ntari. Nari ngangiye kandi nkengere. Bye. Mba rero Peace mwana wanjye, ni wowe mukuru ngomba kubwira kugira ngo uzabashe kwigisha na murumuna wawe. Iyo dusoma Bibiliya murabizi ko turi abakristo, murabizi ko dusenga Imana. Iyo dusoma Bibiliya rero ibirimo tugomba kubivuga tukanumva ibyo ari byo tukanabitekerezaho. Ntidusome gusa nk'abasoma amatangazo. Ijambo ry'Imana ni ingabo ikomeye kuri twebwe kandi niyo idukingira. Ubu hari igihe kigiye kuzagera umuntu agatungwa n'ijambo yamenye. Izi Bibiliya zimaze gufunga, birasaba ngo uzabe ufite ijambo wamenye mu mutwe wawe uzajya ubwira abandi. Ijambo ry'Imana ritubwira ngo kubaha Uwiteka nibwo bwenge, ngo kandi kuva mu byaha nibwo kujijuka. Mugomba kubaha Imana. Gahunda yacu ni ugusenga. Imana yaduhaye umwana wayo Yesu, aza muri iyi sara twitangira. Iyo usomye hano muri Luka igice cya mbere ukagera ku murongo wa 80, haravuga ngo uwo mwana arakura agwiza imbaraga z'umutima, aguma mu butayu kugeza umunsi yerekewemo Abisirayeli. Uwo mwana bavuga ni Yesu ntabwo yaraje arakura ariko agwiza imbaraga z'umutima. Namwe rero mugomba kugwiza imbaraga z'umutima. Mukagwiza imbaraga z'umutima, icyo nshaka kuvuga ni ukuvuga ngo umutima wanyu ukamenya gukunda Imana, ukamenya gukangukira Imana, ukanga icyaha, ukirinda igisa n'ikibi icyo ari cyo cyose. Anje ni marayika, ibibazo byose ucamo mu ijuru turabizi. Ufite umuntu muhanganye n'imyuka mibi, ariko ntucike intege, ukomeze usenge, muri ibyawe bizakemuka. Imana ibahe umugisha rero, kubera ko mubasha gutega ijambo ry'Imana amatwi. Mujya mubona inkuru z'uriya muturanyi wacu duturanye. Uriya mwana mubona imbaraga ze yazirazwe na nyirakuru. Muzi ko uriya muryango yajemo wari utuje, uriya muryango warakundanaga, ariko akimara kuwugeramo yahinduye ibintu byose. Kubera icyaha isi yari yarabyaye umwana amurohora hanze, amucyuye mu bandi bana, amuzana nyirakuru. Yarakundaga kuraguza, yaraterekeraga, yewe ndetse ngo yaranabangwaga. Imbaraga zose yarazihaye uriya mwana. Akigera muri ruriya rugo ibintu byose byatangiye. Urabona ko n'aba bana yasanze mu rugo batangiye kuba abana babi. Ariko buriya harimo umwana umwe nkunda cyane ukunda gusenga Imana. Buriya iriya myuka mibi ishobora kutazamukurikira. Iyo usenga Imana, imyuka mibi za karande zose z'imiryango ntabwo zijya zibasha kugukurikira. Niyo mpamvu rero mbabwiye ngo mujye musenga Imana, mujye mukunda Imana iminsi yose, muhore muri kumwe n'Imana. Mutazamera nk'uriya mukecuru waraze umwana ibintu bibi. None umushinga gushimira ndaguhimbaje, ndagushimiye kubwo kugira neza kwawe. Nzi neza ko ijambo ryawe rivuga ngo mu bibi no mu byiza tuzajya dushima. Uwiteka ni imbere yanjye kugushimira, ariko Uwiteka nubwo ndi mu bihe bibi ndakwinginze uze ukomeze ubane nanjye. Nubwo wahamagaye mama akakwitaba, ndakwinginze ngo naho data ari umurindishe imbabazi zawe, ihema ryawe abe ari ryo ukomeza kumubandisha. Amaye urufunguzo ruriya wa musaza wa gisaza. Uri nepo cyangwa uri gitererana? Amaye wanze uvanemo n'inkweto, uvanemo n'inkweto. Ibyana ntibyara ariko nakubyaye nasinze cyangwa urundi muri se uri muzima. Mama yagukuye wafashe ugahagurutsa kino gisaza. Urufunguzo ruri hehe? Urufunguzo mana yanjye kugira urusaza nk'uru nguru sha niho ubundi rebe inzoga hejuru yimennye. Sha uru nguru ndajya kurunaga muri Nyabugogo. Byose nta mabuye. Urufunguzo ruri hehe? Urufunguzo ruri hehe? Ngo mufite se? Urufunguzo urufunguzo ruri kiriya nacyo kirimo kirasenga wakashuka murambikaho ibiganza sera nkareba kakira. Vaye murambikaho ibiganza ndebe ko inzoga zimushiramo. Urufunguzo ruri hehe? Dore amakosa bakora ibyo bintu ntibibaho ubundi. Zana urufunguzo dufungure. Urufunguzo rugende ufate amafaranga. None aka naka amafaranga sha muzane amafaranga. Siko yataye imfunguzo. Nyenyeshwe. Ubu nawe ukuremo ipantaro nkajya kuyigurisha. Icyana cyakora. Nepo zihindurira izina kuko wowe ntabwo kanari no bugira ryawe mu nzu ndebe none ibyo uza kujya kwangarana. Ibyo uza kwangarana. Abo nepo ujye umenya ko ngiye ndi umuntu w'umugabo. Ziba wanga kuko iyo nza kumenya ko ndi buvukira aha ngaha. Kavukira ku irimba. Amayiga none. Uyu ni siko nuru. Zamuka sohoka sohoka. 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 Urareba iki? Uyu siko ngiye kumunaga muri Nyabarongo.